tugiye kubanza tumarine izo nyama zacu dushyiremo iyo soy sauce ushyiramo aga soy sauce gake kuko soy sauce ubundi mu bisanzwe bifitemo akunyira rushyizemo nyinshi bishobora gusharira dushyiremo niyo oregano dushyiremo n'umunyu wo gukomeza koroshya inyama zacu izo nyama rero zitwa ikotereti rero ni inyama n'ubundi mu busanzwe ziba zoroshye ariko njye nongeye makunyu gakeya kugira ngo noneho zirusheho koroha cyane kuko burya brochette yo yoroshye cyane ibimeze neza cyane so urazitereka rero nk'iminota 30 kugira ngo bya birungo byose bize kwinjira muri izo nyama ibyo rero ni ibikoresho turi buze gukoresha turakenera izo bamboo skewers izi nk'imishito turakenera nako ka barbecue karimo amakara n'icyokezo nakokezo nakuye muri tedo miri ntabwo gahenda nawe ubishatse wakagura dukenere n'ibyo birungo inyanya ibitunguru hamwe na tungurusumu hamwe na ya soy sauce hamwe na sauce tomate rero mu gucana imbabura nabyo nashatse kubibereka kuko hari abantu bumve ko gukora mu makara ari ibintu bigoye ariko iyi ni inzira yoroshye yo gukoresha agapapier jenike gato cyane washyizeho amavuta y'ubuto warangiza ukagafata ukagacanira nk'uko nguko ukagenda ushyiraho amakara bisanzwe ukabona imbabura rwose isifatwa bitakugoye utarinze ujya guca inkwi ngo ugiye gufatisha imbabura ugasanga bigutesheje umutwe ni ibintu byoroshye cyane buri wese yakora rero imbabura urayireka igafatwa ukaba rero ugiye gutunganya ibirungo byawe rero tugiye gukora isosi yo gusiga brochettes zacu zikaza kuza zitukura zisa neza cyane rero urabanza ugakata udutunguru mo udukibe dutoya ukagenda ukata n'inyanya gutyo kugira ngo tuze gukoramo isosi yayo byose ubigumishamo yaba ari isosi y'inyanya byose urabikatana ukabishyira rero ku ruhande twarapye na tungurusumu tuzibanje mu isafuriya twashyizemo amavuta makeya yo gukaranga ibyo byose urabanza rero ukabikaranga nk'ibisanzwe nk'uko wakora isosi y'inyanya ni nako ukora iyi ngiyi warangiza ukagenda wongeramo ibirungo ugiye ukunda njye nashyizemo tungurusumu hari abantu badakunda tungurusumu utayikunda ntiwayishyiramo ariko njye nayishyizemo nshyiramo ibyo bitunguru nshyiramo izo nyanya ndakaranga neza kugira ngo tubone isosi yacu y'inyanya nongeramo na sosi tomate kugira ngo bize gutukura cyane ntabwo ushyiramo sosi tomate nyinshi ku buryo iri burushe uburemere za nyanya ziri na tihere kuko iyo sosi ya sosi tomate usanga iyo ushyizemo cyinshi bisharira rero ugakaranga nk'ibisanzwe nk'uko wateka isosi y'inyanya ni nako ukora iyi ngiyi nza gushyiramo n'utumagi udakunda magi washyiramo akunyu karinganiye bitewe na brochette turi buze gukora nongeramo agasoy sauce gake cyane nk'uko nababwiye soy sauce bifitwe mu bisanzwe bifite umunyu usa nk'aho wumvikana ku buryo ushyizemo cyinshi byatuma ibintu byawe birura urakomeza rero ukavanga ugashyiramo n'amazi yo gukora isosi ku buryo iri buze kuza ari isosi idafashe cyane kandi itanarekuye nyuma rero ufata agasorori gato ugashyiramo ubuto bwawe buringaniye hamwe n'ibitunguru iyo ibyo ngibyo biza gufasha brochette kuza kugira umushayiningo niba ariko nabyita
wakunda ubona brochette ishining isa neza rero uyu ni umwanya tugiye gukata inyama zacu mo udukibe kugira ngo tuze kubona uko tuzishyira ku mushito. Izo nyama rero twari twazimarinnye nyuma y'iminota 30 muri kubona zahinduye ibara zagiye zinywa bya birungo byose twagiye tuzishyiramo. Udafite rero umuntu ugufasha ushaka gukoresha umukasi wo mu gikoni uramutse ufite nk'uko nguko mubibona nta muntu nari mfite wo kumfasha kuzikata rero nakoresheje umukasi. Ugendera dukatamo udukibe duto duto kugira ngo uze kubona uko uzishyira ku mushito wawe azize no gutubuka zibe nyinshi ntago ukora inyama nini ngaba arizo ukata. Nyuma rero ufata imishito yawe ukayishyira mu gasorori ukagashyiramo amazi ukayitumbika kugira ngo bize kutworohera kugenda tuyishyira amuri bize kutworohera kugenda dushyira inyama zacu mu mishito byoroshye. Rero urazitumbika gutyo nk'iminota 10 mugero twayitumbitse tugiye kuba dutegura ibitunguru byacu turi buze gushyira nabyo mu mishito. Ugenda rero ubikata gutyo ukuraho utwo tw'inyuma ukagenda dukuramo neza ukagenda rero ukatamo utwo dukibe turinganiye kugira ngo tuze kubona uko tujya muri ya mishito yacu tuze kubona uko tutujombamo tutagiye ducika nagukora duto cyane. Rero ahangaha ni uku nguku ugenda wambika ya mishito yawe ubanzaho inyama hasi ugakurikizaho igitunguru ukongera ugakurikizaho inyama. Rero uko ugenda ushyiraho inyama ni ukugenda uyicenjeza mu mushito wawe ukurikije ukuntu ireba ihagaze. Muri kubona ugiye uyitambika inyama ubundi biformye nka rectangle niba ariko nabivuga. Rero urayihagarikisha kugira ngo umushito wacu uze gusa neza kuko iyo uyiryamishije igira inyama ziri ku ruhande usanga zabaye nini ukabona bisa nabi ariko gutyo muri kubona agasa neza. Rero imbabura yacu yafashwe icyokezo cyacu cyafashwe amakara twashyizeho yafashwe so uhita ufata ya mavuta arimo n'ibitunguru ukabanza ugashyira ku aho ngaho uri buze gutereka brochette zawe warangiza ugatereka noneho brochette zawe ukagenda uzisiga ya mavuta n'ibitunguru kugira ngo azize kuzana wa mushayiningo nababwiye. Nizere ko muri kubyumva gusa ni ibintu byoroshye ugenda usigaho gutyo kugira ngo dukore wa mushayiningo wacu w'inyama zacu. Ubu zahindutse brochette zacu nk'uko rero mubibona muri kubona ka gashayiningo kajeho inyama iyo zitangiye rero guhindura ibara mukabona zitangiye guhinduka iri bara ni irihera gutyo nyine zahinduye iryo bara bitangira noneho gusigaho ya sosi yacu y'inyanya cya kirungo cyacu cy'inyanya ukagenda ugisigaho neza kugira ngo noneho ya brochette yacu ihite itukura iza isa neza. Nk'uko mubibona rero uko imwe iyi ngiyi niyo twabanjeho yari yamaze guhindura ibara
niyo mbanje gusigaho kugira ngo n'izindi uko zigenda zishya abe ariko ngenda sigaho iki kirungo nazo nzitukuza. Rero muri kubona aho hejuru hariho ya magufa bagiye murabizi ahantu hose ugiye kugura inyama ntabwo ushobora kuburamo igufa. So rero ya magufwa ntabwo uhita uyata, ahubwo urayafata nayo ukayashyira ku cyokezo nayo agashya, nayo ukayamarina nk'izo brochette kuko haba hasigayeho inyama, nayo ukayarya ntabwo uhita uyajugunya. So ntimo gapfusha ubusa guys. Rero nashyizeho n'insenda zanjye urazishyira nazo ku cyokezo kugira ngo zishye zigashyana rero na brochette kugira ngo uze kubona uko ugenda uzisigaho kuri brochette zacu zamaze gushya. So muri kubona rero brochette zagiye zihindura ibara, uko zagiye zihindura ibara ni nako ugenda usigaho noneho cya kirungo cy'umutuku kugira ngo zitukure. Muri kubona izo ziri ku ruhande ni zamaze gushya, ugenda wongeraho cya kirungo cyacu cy'inyanya ugenda usiga neza kugira ngo zikomeze zitukure. Izo ngizo zamaze gushya, ni nayo mpamvu twazishyize ku ruhande kugira ngo zitajya ahantu hari umuriro mwinshi ugasanga zirashiririye. Usibye ko nari narangayeho, muri kubona hari zimwe zanshiriranye. Rero uba ugomba kuba hafi cyane ku buryo utari burangare ugasanga zashiriye, kuko brochette ni ikintu gisaba yuko zihora hafi ntagire ahantu na hamwe ujya, gusa ntabwo zashiriye cyane. Niyo gashiriyemo kaba kaza karyoshye cyane. So muri kubona rero brochette zarangiye zisa neza cyane, n'izindi rora zireka zigahindura isura nk'izindi. Muri kubona zatangiye guhindura isura. Nyuma rero ifata urusenda ugasa nk'urukatamo kugira ngo uze kubona uko usiga kuri ya nyama yawe. Hari abantu badakunda urusenda ushobora kurureka, ariko abantu njyewe ndibuze nagaburiye izi brochette bose barya urusenda. So nagiye rero ngongeraho urusenda rutuma ziryoha noneho kurushaho ku bantu bakunda urusenda, murabyumva. So guys byari ibi ngibi, nizere ko muzabigerageza. Ako ka barbecue wagakura muri tedomin ntabwo gahenze, kandi muri kubona kagiye kankorera umuti cyane. So guys thanks for watching, mwibuke gukora subscribe. Ciao, God bless you.